Yes, nguhaye ikaze bakunzi ba Ncogoza Benoit. Yes, uyu munsi igituma nje hano kugira ngo tugirane ikiganiro, sasa dusesengure turebe iyi shampiyona yacu mu Rwanda iratwarwa nande. Iyo turebye tukareba nk'umupira cyangwa tukareba amashampiyona yagiye ya mbere yagiye abanziriza aya iyi ngiyi turiho, hari umusesenguzi ejo twari turi kumwe tureba umupira wa APR na Vision, ambwira ati turebe neza, twitegereze turebe, usanga mu by'ukuri mu Rwanda haba APR iyo bavuga, haba Rayon iyo bavuga, rwose ntabwo zikomeye. Tujye tubwizanya ukuri, niba Mukura izikaniga Rayon imbere y'abafana bangana kuriya, ibyo wenda ndabigarukaho. Niba APR iza gutsinda Vision, APR ku mwanya wa kabiri, Vision iri ku mwanya wa nyuma, ariko kuyitsinda kikaba ikibazo, tujye tubwizanya ukuri. Ese harya izo nizo kipe ziri gushaka igikombe? Tubwizanye ukuri. Reka wenda niherere ku mukino wahuje Rayon Sports, kuko Rayon Sports yahugiye mu gushaka amafaranga. Nibyo koko yenda yarayabonye, ariko se mu kibuga byari byifashe gute? Aho nabo barateguye? Tujye tubwizanye ukuri. Iyo urebye usanga rero atari ikipe, Rayon Sports si ikipe ihatanira igikombe dukurikije n'ibi ngibi tubona. Ikigaragara, njye mbabwije ukuri, nkanjye Ncogoza Benoit, ndakubwiza ukuri ko iki gikombe Rayon Sports nta kizatwara. Abo ba Muhire Kevin bavuga bakoze iki? Muhire Kevin yakoze iki mu Mavubi? Ntabwo mbibona, ntabwo njyewe mbibona nk'umukinnyi ukomeye wahesha ikipe nka Rayon Sports igikombe, no. Ikindi, ntabwo mbona, urareba urugero nk'umukino ejo wabanjirije APR na Vision, tureba Polisi na Kiyovu. Polisi ikipe ihemba kuriya, 25 n'eshatu baba bamaze kubona umushahara, ariko ugasanga mu by'ukuri biteye agahinda, ugasanga ikipe idahemba irimo ibirarane by'imishahara igera kuri itanu iraje irakunize. Birababaje cyane. So mu busesenguzi bwanjye nari nje kugira ngo twisesengure turebe tese iyi Rayon Sports bavuga izatwara iki gikombe, iyi APR izatwara iki gikombe biyoroheye? Nayo ntibizayorohera, kuko nayo urebye, ari abatipe twaza tubiganiraho ari ku mugoroba, mbabwira ati iyi APR izi gukina, si n'ikibazo cy'abakinnyi, ni ikibazo cy'umutoza. Umutoza utazi ngo APR ikipe ki, umutoza utazi ngo naje muri iyo kipe, naje mu gukora iki. Sinzi, wenda ntabwo ngiye ku wenda gupinga wamuhaye amasezerano, ariko bayobozi ba APR, dukeneye ikipe nzima, ikipe ikomeye imenyerewe ku bikombe. Ikindi, dukeneye umutoza muzima uzi icyo ashaka. Ntabwo wabwira ngo uyu mutoza wa APR ni umuswa cyane, kuko niba dushobora guhura n'ikipe ikenda kudukuramo ingoto, ntabwo wambwira ngo ese dutegereje kuba twatwara igikombe bitworoheye. Ubu ngubu turabishimye, Rayon Sports yaratakaje, Mukura yarayinize. Twari tumaze kuba imikino igera kuri itatu Rayon Sports itakaza, APR ntigire ikibi ibikoze. Wenda ejo yinyaye mu isunzu ibona atatu, nabwo bitoroshye, ku munota wa 70 na wa 70 na. So urumva ntabwo byoroshye. Reka mbabwize ukuri rero, mutoza wa APR, gira byinshi uhindura kugira ngo ikipe isubire mu buryo. Umurebe rwose byamaze kurangira, si inota rimwe, byamaze kurangira. Iki gikombe rwose ni icya nyiri ibikombe. Yes, simbukira kuri YouTube channel wandikemo ngo Ncogoza Benoit kugira ngo ujye urushaho gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ariko ujye no muri comment utubwire uko bimeze. Ese ubona ko Rayon Sports ari ikipe izatwara iki gikombe, cyangwa ubona APR izagitwara? Ciao ciao.